ibihe byiza kuri mwese twongeye kubana uno munsi, ibihe byiza kuri wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi. Ni Transit Line TV nk'uko mubizi, tukugezaho amakuru agenda avugwa, tukugezaho amakuru y'ibyamamare ukunda, tukugezaho abahanzi ukunda, ukamenya ubuzima babayemo. Nizere ko rero mumeze neza, nizere ko ibyo murimo biri kugenda neza cyane. Amazina yanjye nitwa Samaza Bruce, ni njye n'ubundi tubana mu nkuru zigiye zitandukanye. Wakwibaza ngo uno munsi tugiye kuganira ku ihe nkuru? Ni inkuru mumaze iminsi mwumva y'urupfu rw'umwana ukiri muto w'imyaka 5 yonyine witwa Rutiyomba Akeza Elise. Ni umwana wamenyekanye cyane kubwo gusubiramo indirimbo My Vow y'umuhanzi nyarwanda Meddy, aho iyi nkuru yatangajwe ku wa 14 Mutarama 2022, aho n'ubundi bivuga ko yasanzwe cyangwa bigaragara ko yasanzwe mu kidomoro cy'amazi yishwe. Aka kanya inkuru nkuzaniye nuko ubushinjacyaha bwasabiye Mukanza Barushimana Marie Chantal gufungwa iminsi 30 y'agateganyo mu gihe agikurikiranyweho uruhare mu rupfu rwa Rutiyomba Akeza Elise. Niburanishwa ryatangijwe n'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kuri uyu wa 27 Mutarama 2022. Kuwa 14 Mutarama uyu mwaka turimo, uyu mwaka mushyashya wa 2022, urwego rw'ubugenzacyaha rwatangaje ko rwataye muri yombi Mukanza Barushimana, uwo twakwita nka Mukase wa Akeza, ndetse n'uwitwa Nirere Dative wari umukozi we wo mu rugo, kuko iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko hari impamvu zikomeye zituma hakekwa ko bashobora kuba bafite uruhare mu rupfu rw'uwo mwana. Ubwo bagezwaga imbere y'urukiko bwa mbere mu gitondo cyo kuri uyu wa kane, ubushinjacyaha bwagaragaje ibimenyetso bituma bukeka ko Mukanza Barushimana ariwe wishe umwana, busaba ko aburanishwa afunze kugira ngo atazatoroka ubutabera cyangwa ngo asibanganye ibimenyetso. Bwanavuze ko aburanye adafunze byateza ikibazo kuko ibyo akurikiranyweho hari abo byateye ihungabana. Mu nshuro nyinshi ubushinjacyaha bwahawe umwanya muri icyo gihe n'ubundi mu rukiko, bwagaragaje ko umugambi wo kwica Akeza bigaragara ko wacuzwe n'uwo mugore, agatuma umukozi we guhaha yagaruka agasanga yamaze kubikora. Mukanza Barushimana yahakanye yivuye inyuma kuba yaragize uruhare mu rupfu rwa Akeza. Yasabye ko yaburanishwa adafunze kuko afite uburwayi, ndetse akaba afite n'umwana ukiri ku ibere cyangwa umwana wonka, birumvikana ko aba ari umwana ukiri muto cyane. Umwunganizi we yagaragaje ko akwiye kuburanishwa adafunze kuko ibimenyetso byamajije gufatwa atabisibanganya. Ni ubwa mbere akurikiranyweho kandi ko amategeko akimugaragaza nk'umwere. Uko iburanishwa ryagenze muri rusange tugenda dukomeza turirebera hamwe kugira umenye ibyimbitse kuri iyi nkuru, ibyimbitse kuri uyu mwana Akeza ndetse n'urupfu rwe. Ubushinjacyaha bwabwiye urukiko ko Akeza yari amaze iminsi 3 aba mu rugo rwa Mukanza Barushimana mbere y'urupfu rwe kuko yari ahari nk'umushyitsi. Nyina wa Akeza yari yaragiye mu zindi gahunda, bityo biba ngombwa yuko papa wa Akeza, nk'uko mubizi utarabanaga na mama wa Akeza, ahubwo afite undi mugore ari nawe ukurikiranyweho uru rupfu, yahise afata uyu mwana amuzana mu rugo iwe kugira ngo abe ahaba. Mu gitondo cyo kuwa 14 Mutarama 2022, uyu mugore n'ubundi ukurikiranyweho urupfu rw'uyu mwana witwa Akeza Rutiyomba Elise, yohereje umukozi we guhaha amutuma ibirimo amagi abiri y'amanyarwanda, biswe ebyiri, imineke n'ibirayi bya Kinigi. Ubushinjacyaha bwasobanuriye urukiko ko impamvu yatumye amagi abiri y'amanyarwanda kwari ukugira ngo atindeyo undi abone uko agera ku mugambi we. Umukozi yagiye gushaka ibyo bari bamutumye atinda kubibona, ndetse biba ngombwa ko ajya mu dusantire tubiri. Abatangabuhamya basobanuye ko umukozi yatumwe amagi y'amanyarwanda kugira ngo atindeye kuko kuyabona bitari byoroshye.
hashingiwe ku rugendo yakoze rwamutwaye nk'isaha n'igice ku buryo icyaha Mukanzaburushimana yari yateguye akagikora umukozi adahari ngo abe yatabara. Ubushinjacyaha bwavuze ko yagarutse nyuma y'isaha akigera mu rugo Mukanzaburushimana ahita arusohokamo aragenda kuko bahuriye mu muryango w'igipangu umwe yinjira undi asohoka. Umwana wa Mukanzaburushimana we akaba ari muto cyane kuri Akeza Elise Rutiyomba nyakwigendera yari arimo kurira amukurikira. Umukozi aramuterura amusubiza mu rugo nyina aragenda. Nyuma yaho umukozi yagiye gushaka amazi ngo yoze uwo mwana w'uyu Mukanzaburushimana. Agiye gushaka amazi n'undi mu kidomoro nibwo yasanze Akeza arimo yaruhamye. Yagarutse atabaza yahise ahamagara nyirabuja nawe ahamagara se w'umwana babwira n'abandi. Iperereza ryahise ritangira Mukanzaburushimana ahakana ko nta ruhare na rumwe afite mu rupfu rw'uyu mwana. Ubushinjacyaha bwavuze ko uwo mugore yitwaje ko ngo yasize umwana mu cyumba akava mu rugo n'umukozi adahari bityo ko atamenye uko yakwigendera yageze muri icyo kidomoro. Ubushinjacyaha bwakomeje busobanura ko bitumvikana ko uwo mwana yari kwicurika mu kidomoro gifite umunwa muto kandi ataranasanzwe aziho ingeso y'ubukubaganyi akaba ari na muremure mu bigaragara yasumbaga ikidomoro. Ikindi bwagaragaje ni uko umubyeyi atapfa gusiga abana bonyine nta mukozi uri mu rugo. Iperereza ryerekanye ko ikidomoro umwana yaguyemo cyari hanze ya dushe inkweto ze zasanzwe imbere y'icyumba cya Mukase bigakekwa ko yazimukuyemo mbere yo kumurohamisha. Se wa Akeza yavugiye mu ibazwa ko yavuye mu rugo mu masaha ya mu gitondo ku wa 14 Mutarama akaza guhamagarwa abwirwa ko umwana yabuze mu kanya gato akabwirwa ko basanze yaruhamye. Hari umutangabuhamya wabwiye ubushinjacyaha ko Mukanzaburushimana atakundaga umwana kuko atishimiraga umubano wa se na nyina ba Akeza. Yanavuze ko Mukanzaburushimana asanzwe azwiho ubugome. Ubushinjacyaha bwamusabiye gukurikiranwa afunzwe kuko icyaha yakoze yari yagiteguye kandi akagikorana ubugome bukabije. Mukanzaburushimana we yakomeje ahakana ko atigeze yica Akeza. Ubwo yitabaga urukiko Mukanzaburushimana yavuze ko ku wa 14 Mutarama yagiye gusangira na Akeza n'umwana we nka saa 3 za mu gitondo. Uyu mwana nta bushake yari afite bwo kurya ku buryo mu ijoro ryabanje bari banahamagaye nyina bamubaza ibyo akunda kurya ngo babimushakire. Nyuma yo kubona ko atari kurya andi mafunguro ngo nibwo Mukanzaburushimana yasabye ko umukozi ajya kumugurira amagi y'amanyarwanda, biswi, imineke ndetse n'ibirayi bya Kinigi. Umukozi yagarutse Mukanzaburushimana ari kugenda nawe aho yaramaze kwitegura avuga ko yari agiye kwa muganga ndetse ko yararwaye igifu kandi ko yari yabibwiye se wa Akeza kiyo gahunda ihari. Yasobanuye ko yasohotse mu rupangu Akeza ari mu cyumba cye naho uwo mwana we wari umukurikiye umukozi akamuterura akamusubira nayo akamuha biswi. Yemeye ko bahuriye mu muryango w'igipangu amubwira ko yaha uwo mwana biswi indi akayijyanira Akeza. Yavuze ko avugana n'umukozi Akeza yari mu cyumba cye ngo yahise atega moto ajya kwivuriza kwa Nyirinkwaya nyuma yo kuvugana n'umugabo we amubaza aho yajya kwivuriza. Yakomeje avuga ko ageze kwa Nyirinkwaya yibutse ko hari umuntu bafitanye gahunda ko kunyura mu rugo amuzaniye amafaranga. Abafitanye gahunda ko uwo muntu aribuze kunyura mu rugo amuzaniye amafaranga atasize abibwiye umukozi cyo gahunda ihari. Yahamagaye umukozi inshuro eshatu atitaba telefone yahise ahamagara undi muntu wakundaga kugera hafi yo mu rugo
amusaba ko yamubwirira umukozi iby'uwo muntu uri buza n'amafaranga. Yongeye guhamagara umukozi yumva itariho ahita amwihamagarira amumenyesha ko Akeza yabuze. Undi nawe ahita ahamagara umugabo we. Nyuma yaho umukozi yongeye guhamagara amumenyesha ko asanze Keza mu kidomoro cy'amazi yarohamye. Mukanzabarushimana yabwiye umukozi ngo amukuremo amwambike, undi nawe afata imodoka aze bamujyane kwa muganga. Byumvikana ko rero uru rupfu rwagiye rutegurwa, ni ibintu byababaje abantu benshi, ni ibintu turi kugenda n'ubundi dusesengura. Ni inkuru n'ubundi iyi ngiyi ishingiye n'ubundi ku rubanza. Ibi byose turi kugenda dusoma ni ibyagiye bivugwa ku ruhande rwa Mukanzabarushimana, yaba ubushinjacyaha ndetse n'abandi bagiye batanga ubuhamya mu rubanza. Mukanzabarushimana yabonye imodoka imutwara agenda ahamagara n'umugabo we ngo bahurireyo. Ngo yageze mu rugo ahasanga abagabo babiri atazi, nyuma umugabo we nawe araza. Umucamanza yabajije Mukanzabarushimana uko atekereza kuba umwana yaba yarageze muri icyo kidomoro kandi nta kintu yari akurikiyemo ndetse ari na muremure. Avuga ko nawe yabyibajijeho ariko ubusanzwe umwana ngo yarakubaganaga. Yashimangiye ko Akeza yapfuye amaze iminsi itatu muri urwo rugo. Umucamanza yabajije Mukanzabarushimana icyo abatangabuhamya bavuze ko yangaga abana umugabo yabyaye ahandi. Asubiza ko yashakanye nawe asanzwe azi ko afite abo bana bityo ko atabanga. Yavuze ko Akeza we yari asanzwe anaza mu rugo kubasura agasubira kwa nyina nta kibazo. Umucamanza yabajije Mukanzabarushimana ibyo gusiragiza umukozi yari amutumye kugira ngo atindeyo. Ahakana ko atigeze amusaba kujya mu dusantire tubiri kandi ko yumvaga amagi y'amanyarwanda ariyo meza kuri Akeza kurusha inkoko zindi. Kucyo kuba umukozi yarabuze umwana akamuhamagara nabiha agaciro agakomeza kuvuga ngo shakisha hose, yarabihakanye nabyo akomeza avuga ko nta ruhare na rumwe afite mu rupfu rw'uyu mwana. Yasobanuye ko kuba umukozi yaramumenyesheje ko asanze Keza mu kidomoro cy'amazi agahita kupa telefone, yashakaga kubanza kubibwira se ubyara Akeza. Umucamanza yabajije icyo avuga ku gifungo cy'iminsi 30 yasabiwe uyu Mukanzabarushimana. Avuga ko bamureka agakurikiranwa adafunzwe kuko icyaha aregwa atagisibanganyiriza ibimenyetso ndetse akaba afite n'umwana wonka. Ibyo kuyoresha abana umwanda yabihakaniye urukiko avuga ko ari ubwa mbere abyumvishe. Mwibutsa ko uru rubanza twari turi gusoma ko rwagenze. Iyi ni inkuru n'ubundi mwagiye mubabazwa cyane n'uyu mwana w'imyaka 5 wishwe. Nshimira rero wowe twabanye kuri iyi nkuru y'uno munsi. Ni inkuru wumva ko nanjye kuyisoma byagiye bingora bitewe n'akababaro iteye n'agahinda iteye. Mwibutsa wowe ko ugomba kumenya uburenganzira bw'umwana udukurikiye aka kanya ndetse nawe utadukurikiye, ariko tugomba kuzirikana ko uburenganzira bw'umwana tugomba kubwubahiriza. Iyi yari Transit Line TV, naho njye nari Samaza Bruce. See you, ciao ciao.